Yes, amahoro y'Imana n'abane namwe inshuti mukomeje gukurikirana gahunda zitandukanye za BTN by'umwihariko mwe mukunda ikiganiro himbaza aho tuba turi kumwe n'abakozi b'Imana batandukanye, amakorali atandukanye, tugenda duhimbaza Imana. Iki ni ikiganiro tugenda twakira ubutumwa bw'abantu benshi mutubwira feedback nziza, mutubwira ko hari icyo iki kiganiro gikora ku buzima bwanyu, byagiye bitunezeza cyane kandi natwe twumva turushijeho gufashwa ndetse no kugira ngo dushyire imbaraga muri iki kiganiro kugira ngo kijye kiba ikiganiro cyo gukomeza guhembura imitima yanyu mwese kuba mugikurikiye. Nk'uko musanzwe mumenye rero mba muri kumwe nanjye Prince Shumbusho, aho tuba tugenda dusura amakorali atandukanye. Ushobora kwibaza ngo uyu munsi turi hehe? Uyu munsi twanyarutse twerekera mu ntara y'Iburengerazuba, i Rusizi. Ubu tuvugana turi Rusizi, niho tugiye gukorera umurimo w'Imana, niho tugiye kubana na korali nziza, korali igiye kudufasha muri iki kiganiro. Ni korali ntekereza ko muri buze guhembuka bitewe n'ubutumwa bwiza Imana yabashizemo. Ku ikubitiro rero twatangira twakira korali yitwa Beteli, akaba ari korali ibarizwa mu itorero ry'akarere rya Rusizi, by'umwihariko muri paruwasi ya Kamembe. Niyo korali tugiye kubana nayo kandi ni korali iri buze kudufasha muri umurimo w'Imana, niwo Imana ishimye ko tubana nawe muri iki kiganiro. Hanyuma korali Beteli tubaha ikaze kuri BTN. Amen. Mwakira ikaze kubera ko ni mwebwe Imana ishimye ko tubana nawe muri iki kiganiro. Korali Beteli tujye kubana nayo ni korali nziza vrema, kandi ntekereza ko iri buze gufasha imitima yanyu mwese. Hanyuma namwe tubabwire ngo mukomeze kubana natwe. Waba ufite icyifuzo cyangwa igitekerezo wakohereza ubutumwa bugufiya kuri iyo nimero uri kubona kuri ekara yawe. Hari korali wifuza kudutumaho, hari icyo wumva wifuza kubwira abaririmbyi turi kubana nabo, uraza kohereza ubutumwa bugufiya kuri iyo nimero uri kubona kuri ekara yawe, yaba kuri SMS isanzwe, yaba guhamagara kuri WhatsApp, hose wahadusanga. Hanyuma Beteli twabakira muririmba, ubundi tugakomeza tugafashwa mu izina rya Yesu. Ni ikaze kugira ngo dufatanye namwe kuririmba.
tugushimiye ineza yawe, tugushimiye urukundo rwawe, tugushimiye ko wemeye guca bugufi ukemera kutubera igitambo uziragira mu cyubahiro. Uyu mwanya dutangiye ikiganiro tuzirikana urukundo rwawe mu buzima bwacu. Uyu mwanya dutangiye ikiganiro tuzirikana gucungurwa kwacu. Tugushimiye ko wemeye kutwitangira kugira ngo tubeho. Uyu mwanya twemereye gufata umunota, twemereye gufata amasegonda makeya kuzirikana urukundo rwawe mu buzima bwacu, tuzirikane kwemera gupfa ku bwacu kandi izina ryawe nirihimbazwe. Tugushimiye ko wemeye kutwitangira. Izina ryawe nirihimbazwe. Mana rero uyu mwanya mwiza wemeye ko twajya kwita kuri iki kiganiro. Tugushimiye ko wemeye yuko tugaragara muri korali Beteli. Urugendo rurerure twakoze tuva i Kigali wabanye natwe. Tugeze muri korali Beteli. Ni abakozi bawe wahamagaye. Ni abo bari muri ba bandi wapfiriye, izina ryawe nirihimbazwe. Batarabitswe mu nda z'ababyeyi babo. Wari uzi ko uyu mwanya uzabaho kugira ngo babe babwiriza amahanga. Bajya gutangira umurimo byari bigoye, byari bikomeye. Ariko wari uzi ko uyu mwanya uzabaho bakabwiriza abanyarwanda, bakabwiriza amahanga atandukanye. Aya ni amasezerano wowe wasezeranije ntuhimbaze. Tugushimiye ko amasezerano asohoye mu izina rya Yesu. Mana tuguhaye umwanya kugira ngo baruta kwikorera muri iki kiganiro. Reka uze kuganza muri byose. Reka Mwuka Wera aze kudukoresha ubutwari muri iki kiganiro. Abababaye baze guhembuka mu izina rya Yesu. Abafite ibibazo n'intambara zitandukanye baze guhemburwa nawe mu izina rya Yesu. Reka twebwe tuze kuba ibikoresho byawe, ubundi wowe ukorere muri twebwe. Tugushimiye ko ugiye kubana natwe, izina ryawe nirihimbazwe. Tuguhaye amashyi ko ugiye kubana natwe mu izina rya Yesu. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Dufate byibuze nk'iminota n'amasegonda makeya tuzirikane mu gucungurwa kwacu biciye mu gupfa kwa Yesu. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Warabiye,
kutubwira ko n'ibingibi biri mu nyungu zo gucungurwa kwacu. Ibi nabyo Yesu yadupfiriye kugira ngo bibeho, kugira ngo abantu badukurikiye bose bakomeze bumve ubutumwa bwiza. Imana ishimwe, Imana ishimwe ko byabereye. Izi nazo ni inyungu zo gupfa kwa Yesu, izi nazo ni inyungu zo gupfa kwa Yesu. Biragoranye ariko turaza kubikora mu izina rya Yesu. Hanyuma korali Beteli, Imana ibagarije abantu bose, ubwoko bwose budukurikiye kugira ngo mubwirize ubutumwa bwiza mu izina rya Yesu. Ni mwebwe Imana ifasha kuri uyu munsi kugira ngo mubwirize abantu badukurikiye, kandi biragenda neza. Deja indi ndirimbo tugende turirimbe duhimbaza Imana, hanyuma abantu abababaye, abarwaye, abacitse intege, abasubiye inyuma basubizwemo imbaraga kubera korali Beteli mu izina rya Yesu. Nongere mbibutse ko yari amasezerano arimo arasohora. Mutangira singizi perezida ari buze kubitubwira cyangwa se undi muyobozi uhari, hari ibyo Imana yagiye ibasezeranyira babwira ati bana banjye, iryo jwi mwararyumvishije muvugishe ukuri, ati bana banjye muzabwiriza n'amahanga. Iri ni ryo sezerano tumaze kwibutsa ryonyine. Muzabona badukurikiye ukuntu bangana, abakomeye, aboroheje, abababaye, abishimye, ingeri nyinshi twagendeye.
Bari mukome mu mashyi kubera ko n'abakurikiye uko basanzwe. None ubunyemere twakire abantu nyine barimo barabibona bafashijwe, ariko reka twakire umuyobozi wa korali Beteli atubwire korali Beteli ni korali imeze gute, donc agire amakuru ashobora kuvuga kuri korali. Amashyi menshi twakire umuyobozi. Bereza abantu batakomye amashyi. Twakire umuyobozi mwakatari. Ntabwo utayakobye nari ndi kureba gutya kugira ndebe ko hari n'umwe nyine utayakobye zo kurya kara perezida nyine azamubwira ati uhagaze ku mweya ariko nyine ndatekereza perezida twahaye ikaze rero kuri BTN muri Isanga rwose aha ni iwanyu. Murakoze cyane. Nitwa Soshuti Martin nk'uko mwabivuze ni njye perezida wa korali Beteli ikorera hano ku mudugudu bita Beteli Paruwasi Kamembe. Murakoze. Hanyuma mu nshamake tutarajya mu bindi ku bijyanye na korali Beteli, uri mu baperezida bakeya bazi kuririmba, si byo se? Murakoze cyane. Muzajya mwitegereza muzajya mubona perezida bari ariko ari mu baperezida bakeya bashobora gutera indirimbo uri kumva akayitera kandi neza. Perezida, felicitasiyo perezida. Murakoze cyane. Mukomereze aho ngaho rwose. Hanyuma twakomeza twibaza korali Beteli ni korali imeze gute perezida? Korali Beteli yatangiye mu 1995. Icyo gihe benshi tutarayigeramo 95. Yego. Mumfashe murahita mumbwira hashize imyaka ingana abarenga bangahe? Ubwo bakora imibare. Bari gukora imibare mararya kandi. Kugira ngo ibintu byose ni imibare. Murakoze. Ariko icyo gihe twebwe abayishemo nyuma twamenye ko yatangijwe n'abantu bari hagati ya 12 na 15. Rero ivuka rya korali Beteli ryabereye mu cyumba cyahoze cyitwa Burunga. Hari icyumba urabona n'urusengero hano ni ku cyicaro cya Paruwase ya Kamembe. Hanyuma mu bikari hari icyumba cyitwaga Burunga. Icyo cyumba rero cyabarizwaga mu itorero umubyeyi, itorero rya Gihundwe, itorero rizwi cyane muri iki gihugu. Hanyuma icyo cyumba cyabarizwagayo nyuma yaho gihindurwa umudugudu. Umudugudu nawo wiswe Burunga birumvikana. Hanyuma aho baduhereye Paruwase ubuyobozi bushima ko yitwa Kamembe. Hanyuma umudugudu nawe urahindurwa. Twatekereza ko bwanze kubitiranya n'akagari bwite ka leta kitwa Burunga. Aha turi mu kagari ka Burunga. Hanyuma rero bashatse kubitandukanya umudugudu bawuhindura izina muri ubwo buryo bawita Beteli. Umudugudu wa Beteli Paruwasi Kamembe mu buryo bw'itorero. Hanyuma umuntu ashobora kwibaza mwatangiye ari mutangiranye n'umudugudu byaje bite ubaye mufata nyine ku itangira ry'umudugudu, hanyuma reka duhite dufatanya izina ku itangira rya Beteli noneho na korali turi gukora uyu munsi. Murakoze. Nk'uko twabivuze haruguru umwaka iyo korali yabayeho muri 1995. Abari bayigeze niba ari muri ya mubare amazina birumvikana yose ntituyafite. Hanyuma ariko mu bantu bayitangije bake bashobora kuba bakiri hano harimo bashize imyaka myinshi. Hanyuma nyuma yaho rero icyumvikana cyo nuko ari twe korali yatangije uwo mudugudu, kuko ni korali yatangiranye n'icyo cyumba cyitwa Burunga. Icyo cyumba gihinduka umudugudu nk'uko twabivuze. Umudugudu nawo uhinduka Paruwasi. Amazina azagenda atandukana n'akagari nk'uko twabivuze. Bivuga ngo Beteli ni korali yatangiranye n'umudugudu, umudugudu urazamuka utuba Paruwasi rwose. Hari ibintu byo gushimira Imana byinshi. Ishusho noneho nyir'izina ya korali Beteli kuri uyu munsi umuntu ushobora kuba babonye kuri uyu munsi ni korali imeze gute nyine nyir'izina ishusho yayo yatangiranye abantu 12 muri 95. Ntekereza ko hari gushira imyaka 25 irageze. Bari bareba umwanya umwaka umwe mu myaka 25 ishize ishusho nyir'izina ya korali Beteli. Murakoze. Muri iki gihe ishusho ya korali Beteli cyambere ni
imibare ubu ngubu imibare dufite turi mu baririmbyi bagera muri 96. hari byinshi byo gushimira Imana. Hanyuma ni korali yaje kugenda yaguka mu buryo bw'ivugabutumwa. Twakoze umurimo ahantu henshi hatandukanye muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda, kuko twavugiye ubutumwa i Kigali, twagiye cyahoze ari Butare mu majyepfo, na za Gikongoro na za Gisenyi. Hanyuma birumvikana ko cyari cyane cyo twarakizengurutse, nandi tutaragera tuzahagera. Kugeza ubu rero korali ikaba imaze kugira alubumu volume ya mbere ndetse n'iya kabiri, aho dutegura ko muri uyu mwaka 2021 iyo myaka izarangira tubonye indi alubumu ifite ya gatatu. Kandi izo ebyiri zatambutse zose ni amashusho. Ni amashusho birumvikana murakoze. Ngira ngo ni korali Beteli turi kumwe nayo na 6 nanjye 97. Baragiye kunyakira muri korali Beteli, ariko nari nsanzwemo n'ubundi. Hanyuma perezida, urashobora kwibaza ku bijyanye nyirizina n'ivugabutumwa ryanyu, uburyo murikora nka korali Beteli. Ese ivugabutumwa ryanyu ni ivugabutumwa rijya ahantu hariho hose, mu mujyi, mu cyaro, mu mvura, mu izuba, cyangwa hari aho mujya mushyira ku ruhande? Murakoze. Ivugabutumwa ryacu ribera hose aho bishoboka. Birumvikana mu nsengero, ariko n'ibyo twita amavuna yo hanze, mu biterane byo hanze aho bishoboka, kuko tugira nk'igiterane ngarukamwaka cyitwa Niyamamare kibera muri gare ya Rusizi, kugira ngo abantu benshi bamaze kukimenya. Hanyuma tugira n'andi mavuna agiye atandukanye n'ahandi hose muri uyu mujyi aho bishoboka, ndetse no mu mirenge hatandukanye. Ikindi kandi ku midugudu n'amaparuwasi badutumiye tujya kuvuga ubutumwa. Hanyuma ikindi ni ivugabutumwa tugira ni mu bikorwa aho Imana idushoboje, twihaye mu byo kujya dusura nibura abarwayi mu bitaro bya Gihundwe. Turashaka no kwagura imbago tuzagera n'ahandi hatandukanye Imana idushoboje. Tugira n'ibindi bikorwa rero aho dushobora gufashanya ubwacu n'abaririmbyi, turafashanya ku buryo umuntu atashyira muri detaye nonaha. Hanyuma ariko n'abatari abaririmbyi bacu, abakristo batandukanye tutarabanuye, ndetse no ku matorero cyangwa amadini, aho dushobojwe ubushobozi dukora umurimo w'Imana. Imana ibahereze umugisha. Rero turakomeza kugenda tuganira na perezida muneremerere kuri iyi nshuro, tube tumushimiye. Turakomeza kugenda tuganira nawe, agenda atubwira byinshi kuri korali Beteli. Hanyuma mubwireho kuri icyo BTN, waba ushaka gutanga ubutumwa cyangwa se hari ibyo wifuza kubwira korali Beteli, uracisha ubutumwa bwawe kuri iyo nimero uri kubona kuri ekara yawe, yaba kuri WhatsApp, yaba kuri SMS isanzwe, cyangwa no guhamagara. Hanyuma tugakomeza kugenda twifatanya guhimbaza Imana. Twagiye dirijante harya aritayari cyangwa ni dirijante? Abantu badukurikiye ushobora kubibwira. Tuguhaye ikaze kuri BTN, umuyobozi wa korali Beteli ushinzwe imiririmbire. Natangira abwira abantu badukurikiye. Murakoze, nitwa Iberuze Sifa, dirijante wa korali Beteli. Donc kuririmba neza ubifite mu nshingano bya korali Beteli. Hanyuma ku muntu utazi korali Beteli ku kijyanye n'imiririmbire, wamwereka gute ishusho nyirizina ijyanye n'imiririmbire yanyu ya korali Beteli? Kwandika indirimbo, mu kuzitanga, mu micurangire, ishusho nyirizina y'imiririmbire yanyu ukuntu ihagaze? Ishusho y'imiririmbire yacu akenshi twibanda ku ijambo ry'Imana. Kwandika indirimbo twibanda ku ijambo ry'Imana kugira ngo rifashe imitima y'abantu, ndetse n'abantu bakunda kumvira indirimbo zacu cyangwa n'ahandi tujya hatandukanye. Hanyuma dirija, nkunda kumenyesha ibanga nyine abadirijante n'abadirija. Nawe ugiye kumena ibanga kuri uyu munsi. Birashoboka ko abantu benshi arabona umugeni wanjye ngo ararimena byanga byakunda, aramena ibanga. Dirijante ugiye kutubwira, sibyo, indirimbo ya korali Beteli, iyo wicaye, iyo uryamye, iyo ugenda, iyo uri mu nzira, uri ahantu hose, usinziriye, byanga byakunda, umuntu yagusanga mu bitotsi akagukoraho akakubwira ati Sifa, indirimbo igufasha Beteli ni iyihe?
uravuga ngo ni zose cyangwa ni nyinshi, icyo ndacyemera ariko twifuza imwe yonyine gusa. Indirimbo ijya igufasha n'abandi bari babizi, wasanga ujya unayiririmba ukayiririmbisha kenshi muri korali. Ni iyihe ijya igufasha muri korali Beteli? Zose ziramfasha, icyo nacyemeye ni ukuri, ariko imwe niyamamare. niyamamare. nanjye muhereza amashyi nyuma y'imvugo akavuga indirimbo avuga. hanyuma se Beka, iyo ndirimbo tuyiririmbye umutima wawe hari ikintu wakumva hari ikiri guhinduka? hanyuma gerageza ubwire abantu badukurikiye ubutumwa bushobora kuba bukubiye muri iyo ndirimbo, hanyuma abacuranzi nabo muhite mufata note, nimba ari do, nimba ari fa, nimba ari iki, nyine duhite turirimba iyo ndirimbo, tugende turirimba ngo niyamamare. Ubutumwa bukubiye muri iyo ndirimbo. Indirimbo niyamamare ni indirimbo ikubiyemo amashimwe bitewe n'ibintu Imana byinshi yagiye idukorera, haba njyewe haba abaririmbyi ndetse n'abandi bakristo badukurikira cyangwa abandi badukurikira. Ni indirimbo ikubiyemo inkuru zigiye zitandukanye z'abantu bavuga muri Bibiliya, ukuntu Imana yabanye nabo, natwe bigakomeza kuduha icyizere cy'uko izakomeza kuturengera no mu myaka iri imbere. Ni indirimbo yo kwamamaza Yesu kuko ingoma yiwe yarayitsindiye, twifuza ko yakamamara hirya no hino ahantu hagiye hatandukanye. Niyamamare, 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 niyamamare. Hari akantu kari kuburamo kandi ntabwo naririmba ngo gushyiremo. Niyamamare, anduba Yesu, niyamamare, sibyo se? Niyamamare, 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 bagiye niyamamare, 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 niyamamare. Hanyuma genda uyitegure neza, abacuranzi bayishyiremo iyo ndirimbo tuyiririmbe. Umva abadayimoni birukanye, abantu bababaye bishime, abantu bacitse intege basubizwemo intege mu izina rya Yesu. Mana ni wowe urinzi wa byose.
Wabanye nasi, tafadhali Mungu
Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Twibutse imirimo ikomeye Imana yakoze mu buzima bwacu mu myaka yashize. Hari ahantu hari ukuntu wamuruye neza numva nyine nanjye hari ibyo nibutse, kandi ntekereza ko n'abadukurikiye hari ibyo mwibutse Imana yakoze ku buzima bwanyu mu myaka yatambutse, kandi ntekereza ko n'indi iri imbere Imana izagenda yigaragaza mu buzima bwacu bwa buri munsi. Imana ishimwe. Twagira umugisha wo kubana n'umuntu nkunda kandi duhuje akazi, sibyo? Duhuje akazi. Nifuje ko aza hano akadusuhuza byibuze n'amasegonda angahe. Yitwa Kidumu, ni umukozi w'Imana, dukora akazi kamwe kajyanye n'itangazamakuru. Twifuje kugira ngo amahoro umuvandimwe wunitse mikorofone. Yesu nahimbazwe. Ntabwo mwishimiye kumubona? Yagira ngo kuba n'ubundi mwe muramuzi hano i Rusizi, bagenda mukorana byinshi bitandukanye. So rero umwuka wari umwe, turakorana cyane. Muvandi, tuguhaye ikaze muri iki kiganiro. Hanyuma ku bantu badukurikira bibwira bo nyine ab'i Rusizi bakubwira muramuzi cyane, ariko n'abari mu isi yose bakurikiye BTN, reka bibwiraho gatoya, hanyuma aragira n'ubutumwa ashobora kuza gutanga nk'umuntu duhuje umwuga. Nitwa Nsengamungu Kidumu Eli, ndi umunyamakuru wa ishami rya Rusizi, nkora ibiganiro bitandukanye bya gospel by'ubutumwa bwiza. Numvise ko igitaramo cyatangiye, ndavuga ati reka nze mbakire igitaramo nanjye nze. Ndetse rero n'abantu bacu tubona cyane, turakorana cyane mu ivugabutumwa ahantu henshi hatandukanye. Niyo baduhamagaye turaza tugafatikanya. Imana ibamugisha. Courage kandi Imana kumwe nawe. Amen. Ntabwo wacika utagize ubutumwa ushobora gutanga nk'umuntu uhagarariye gospel cyangwa se umuntu ukora mu gisata cya gospel hano mu karere ka Rusizi. Aha ni itorero rya ADEPR ryatangiye mu Rwanda bakomeye, kandi ADEPR yagiye ibyara amatorero menshi. Bivuga ngo aha ngaha rero ufite runini cyane, ufite ibintu byinshi muri wowe. Ubutumwa butandukanye ushobora guhereza abakristu, abaririmbyi, abahanzi, amakorali. Kari muvandimwe duhuje umwuga. Abantu badukurikiye bari impande zitandukanye ariho hose, ndagira ngo mbabwire ko nk'uko yarabivuze Prince nyine i Rusizi niho ku gicumbi cya ADEPR, niho itorero rya ADEPR ryatangiriye. Ni ukuvuga ngo rero niho hari isoko y'umwuka wera. Niyo mpamvu mwagize gutyo mukavuga ati reka tuhanyarukire tujye kureba umwuka wera, kandi atubwire tugire abantu bose rero badukurikiye ko Rusizi ni abanyamwuka, niho igitaramo cyahabereye cya Beteli, ikindi korali iyo ari yo yose wazanyaruka n'ubu ukaza ukahataramira. Nta numva ari ibyo ngibyo nababwira. Kandi umwuka wera ndacyakora i Rusizi. Umwuka wera ndacyakora, abantu bararwara bagasengerwa bagakira, ibimuga biragenda. Niba unarwaye nawe umaze gukira mu gahe. Ibyo nakize neza. Hanyuma ni Kidumu twari turi kumwe nawe, ni umuvandimwe mu bantu umunsi ku wundi. Yego. Ni wamamare nawe ririmbeho kuririmba. Ni wamamare, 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 ni abanyamakuru babiri bari kuririmba muri korali Beteli, kandi icyo babwiye amasezerano nasize.
arabizi we dusa n'aho duhuje umwuga n'abadukurikiye iki kintu n'ibivuga barasanga bakizi. Akenshi abantu bari bazi ko abanyamakuru batajya banakizwa habe na gatoya. Siko ntabwo bari muzi se? Siko bari muzi? Bavugisha ukuri. Namwe mudukurikiye bamwe namwe siko mwari mubizi. Ariko harimo abanyamakuru batizenze. Urumva ngo nabizi uzabonera ubisha uburyo ari indirimbo akayijyanamo neza hanyuma nayo ngahita muhitamo tenari yari mwumva n'iryoshye cyane yari yandi. Amazina cyane rero murakoze cyane kugira ngo turakomeje twakire umuntu watangiranye na korali Beteli. Arahari? Iyo yasibye arimo ese ntabwo yaba yiyizi yasibye arahari yarwaye ntabwo isoko kuza byari bisaba iki yasibye twakomeje akatugasimbutse dukomeze reka twakire umuyobozi wa korali Beteli atubwire bimwe mu bikorwa nyirizina korali Beteli ishobora kuba irimo muri iyi minsi ndetse n'ibindi murimo murategura muri iyi minsi. Aranadufasha duhereze na aderesi y'ahantu abantu bashobora gusanga indirimbo zanyu mugashobora kubashaka yabona gute kugira ngo mujye kuririmba. Duheraho ngaho perezida, duheraho umuntu bakeneye mujye kuririmba kubabona bisaba iki? Murakoze cyane. Ngira ngo irangiye ngo dusimbutse iyo abantu batangiranye na korali harimo umwe bita Perusi, hanyuma ngira ngo wenda yaza agasuhuza abadukurikiye. Abandi harimo abataje kumvikana ariko ubundi dusigaranyemo bake mu bantu batangiranye na korali. Yasuhuza rero abadukurikiye kugira ngo batumva ko mu bantu batangije korali Beteli bose baba barimutse cyangwa se batakirimo. Ese mwamushimiye mukamwakira? Ese ko mumikirizaga kera nyine nuba kera atari muri korali kera urumva mwebwe rero mwaje gusa naho muje kumushyigikira mufatira yaragereje avuze ngo yesashimwe muhita mwikiriza cyane usenge n'ibose mwakwikiriza cyane yesashimwe ko muvuze cyane se hanyuma wakwibwira abantu badukurikiye nitwa bande? Nitwa Nyiraruhanga Perusi. Perusi rero ugiye kutubwira tutanakugoye utwihera amakuru y'ukuntu mwatangiye umurimo w'Imana gusa na korali Beteli ako konyine hanyuma mushaka ibisubira ahantu wari uri. Batangiye umurimo w'Imana turi abaririmbyi 12 wari urimo nawe? Twari dufite amasengesho hano bari bataraduha icyicaro turaguma nyine dukora umurimo w'Imana. Imana ikajya idusezeranya ko twari abana, idusezeranya ko izajya iduha abantu bakuru ndetse idusezeranya ko izajya iduha n'abantu bakomeye bazaza. Ibyo twarabibonye, abantu bagiye baza bakomeye mbega nyine bakuru. Nshima Imana rero ko ibyo Imana yabisohoje. Bise nigirira amatsiko ndibaza se mutangira mwarimbagize indirimbo bwese dufite indirimbo abantu bazaga batwigisha igihe abantu bazaga baturutse n'ahandi hantu bakatwigisha indirimbo ko twari turakora twe turi abana batoya tutaragira n'ubuhanga bwo kumenya guhimba. Ariko Imana igenda idukuza hagenda hazamo havukamo abantu impano zikagenda ziza dutangira kugenda turirimba indirimbo zacu kugeza uyu munsi. Imana itugiriye neza urabona ko tugeze turashima Imana. niba tutabagoye se mwaba mwibuka wenda nk'indirimbo mwahereyeho cyangwa se zimwe mu ndirimbo zabanje mutangira izo mwahimbye do kumwe mwihimbiye tureke izo ngizo abandi babigishaga ahubwo indirimbo Imana yatangiye kubahereza zivuye muri mwebwe waba wibuka? nta nimwe wibuka? oya ntabwo uvugira muri mikoro tubwire. hari
nta kibazo tubwira izina ryayo. Uwiteka Imana. Ese mujya muyimenya cyangwa mwarayibona? Murayizi nk'akantu gatoya, mumufashe wenda nk'akantu gatoya, murayibuka? Tumufashe. Biranahagije ibyo ngibyo rwose. Iyi ni imwe mu ndirimbo isa n'abayajyazaniye amamare n'izindi zose mujya muririmba abantu bakajya mu kirere. Iyi mpamvu nari mukeneye kugira ngo twibwire ku iyi ndirimbo Ratimana. Aba ni abantu bo kubahwa, aba ni abantu biyirije mwebwe mutariyiriza. Aba ni abantu bagiye baburara kubera umurimo w'Imana. Mwebwe muri kurya, bamwe muri mwe muri kurya mwibereye ahandi, si byo se? Aba ni abantu bagiye basengera ibi byose turi kugeraho bijyanye n'iterambere, bakiyiriza bakaburara bagasenga iminsi 3, 4, 5, hanyuma rikavuga ngo bana banjye nzabana namwe, nzabakoresha iby'ubutwari, muzabwiriza amahanga, muzabwiriza abakomeye n'aboroheje. Abenshi muri twe twararyaga. Niyo mpamvu hari abantu rero nabo gushimirwa, kandi iyo tujya dusenga tujye tubazirikana iteka ryose. Ubu ni ubutumwa Imana ibaye ngo mubahe mubwakire mu izina rya Yesu. Rero twakomeje ku muntu ushobora gukenera beteri ayibona gute bundi? Murakoze cyane. Hanyuma natwe turatanga nimero ya telefone birumvikana, umuntu wakenera ibindi bisobanuro. Yego. Hanyuma tunababwire indirimbo zacu uburyo ziboneka. Telefone yanjye ko ari njye uyoboye muri iki gihe. Imanda. Yego. N'indi zaza kandi. Ngira ngo imanda ni ya 3 bantoreye. N'iya 4 nzaguhejwe, sibanyakiriye se? Murakoze cyane. Telefone ni 07. Perezida wagiye gakeneye rwose. 07. Basi ujye uvuga tusubiremo. Murakoze cyane. Yego. 07. 88. 21. 21. 24. 70. Irindi shuri imwe wenda. 07. 07. 8. 70. Ndavuga gakeya kugira ngo n'ugenda yandika Laurent ahita abifata. Hanyuma izo nimero z'umuntu ashobora gucaho icyifuzo cyose cyangwa n'ibindi, inama, ibitekerezo, bakeneye kujya kuririmba iwabo. Yego. Ubwo naho baca. Murakoze rero. Hanyuma umuntu ukeneye indirimbo zacu ziboneka kuri YouTube. Wandikamo Chorale Beteli ADEPR Kamembe. Birahagije. Nashyizemo ADEPR Kamembe kuri YouTube, indirimbo za Kamembe ziriho ni izacu Chorale Beteli, ariko dufite na barumuna bacu bitwa Chorale Baraka, nabo bamaze kugira album. Nabo reka tubasuze mu izina rya Yesu. Nabo turabasubije barumuna bacu, abavandimwe bacu Baraka. Abapepere barimo barabareba Baraka turabapepere. Iyo rero wanditsemo ADEPR Kamembe, indirimbo zo kuri paruwase, amakorali yacu birumvikana zikazigaragara. Ubwo rero wanditse Chorale Beteli birumvikana. Ikindi nk'uko mwabibashe mu ivugabutumwa, umwaka dufite urugendo twiteguye ku itariki 15 ndetse na 16 z'ukwezi kwa kabiri. Ejo bundi harabura iminsi ingahe? Harabura iminsi mike birumvikana, icyumweru 2 gusa gato. Tuzaba turi mu itorero ry'Amajyepfo, Karere k'Amajyepfo, muri paruwasi ya Gahogo, umudugudu wa Gahogo n'ubundi ni ku cyicaro. Ni itorero ry'akarere rya Muhanga. Itorero ry'akarere rya Muhanga. Murakoze cyane. Itorero ry'akarere rya Muhanga tuzaba turi kumwe namwe ku itariki 15 z'ukwezi kwa kabiri, 15 na 16 z'ukwezi kwa kabiri, hasubira ibyumweru 2 n'iminsi mike. Hanyuma ni ku cyicaro
cya paruwasi Gahogo umudugudu waho Gahogo ni hariya mu mujyi w'Amajyepfo wa Muhanga. hari Muhanga rwose abantu bari i Kigali bigira umuvuye Nyabugogo gusa ni makeya muzaze muze kureba Beteli. Nyuma yaho turateganya n'ibindi bikorwa by'ivugabutumwa. Dufite Beteli wiki mu kwezi kwa gatatu ni handi dusura n'abarwayi twavuze haruguru. Hanyuma nyuma yaho turateganya cya giterane ngarukamwaka muri gare kimaze kumenywa n'abantu benshi, namwe turabatumiye, amatariki tuzayabamenyesha hanyuma n'izindi ngendo turi gutegura mu mujyi wa Kigali, aho hose tuzagenda tubabwira. Muri make ndumva haba hari ikintu na kimwe mwambaza. Murakoze. Ni ukuvuga ngo gahunda ni ese perezida niyo ndirimbo iri gufasha muri Beteli nawe rimene ibanga. Murakoze. Birumvikana ko dufite indirimbo nyinshi zikunze kandi zose turazikunda kuko ni izacu. Kugeza ubu nibwo twiyandikira indirimbo, nta wundi muntu wo hanze dufite twandikira. Abaririmbyi bakora Beteli nibo bandika indirimbo. Rero zose birumvikana nk'umuyobozi ngomba kuzikunda kandi ni nziza, ariko hari indirimbo twaririmbye kandi dufite kuri DVD yacu album ya kabiri yitwa ngo niba mwarusogongeye mukamenya ko Yesu agira neza nimumwegere niwe wese. Nigera kumva ku mutima cyane kuko niwe buye rizima ryanzwe n'abubatsi ariko ku Mana ryahindutse. Amen. Iyo muze kuririmba se indi kurikiraho ni iyihe? Iyo tumaze kuririmba iyo mwarangije kuyiririmba ku mwanya wawe uratambutse, ariko hari n'undi mwanya y'intuza n'indi yajyamo ugahita uvuga ati wiwi ni iyihe? ni nyinshi birumvikana, ariko iriya ndirimbo yitwa Niyamamare zose zaragiye. Twimajire ko zose twaje kuziririmba, noneho dirigente arakubwiye ati perezida wa Mori kabwira indirimbo iri iragufasha cyangwa indirimbo ukunda ziriya zose zarangiye niyo wamubwira. Ni nyinshi birumvikana, ariko reka yenda tuvuge indi ndirimbo imwe yitwa Gorogota. Gorogota nayo ni indirimbo dukunda ivuga urupfu rwa Yesu. Nayo nubwo tutayirimbye ariko ndayikunda cyane. Amina. Kandi tumaze kugira indirimbo nyinshi ku buryo birumvikana nk'umuntu utunguwe kuzishyira zose ku rutonde izo ukunda bishobora kugorana ko dufite indirimbo nyinshi cyane. Bihita bigucanga. Mwatumvise indirimbo perezida akunda. Deja tujya kuririmba iyo ndirimbo basi Gorogota dukora akapera perezida kugira ngo yishime, hanyuma ihita tubwira izindi ndirimbo. Gorogota ni akapera gusa. Niyo twari twateguye. Uratubeshye ubwo mubiziranyeho. Hanyuma indirimbo yo tujya kuririmba dukomeze kugenda dusa no dusatira no gusoza iki kiganiro, ubundi perezida agaruke atanga ubutumwa ku bantu bari badukurikiye, ubundi dusenge twitahire, abantu tubareke baryame, abandi bakomeze ibikorwa byabo bya buri munsi. Twagiye niyo ndirimbo ubundi duhimbaze Imana. Yes,
hari terime bajya bakoresha mu gihimbano cyo mu mwuka murabizi yego Sinarinzi ko wangerera
Yesu mwakoze cyane kubana natwe Imana ibahereze umugisha kandi Imana ibagirire neza turahari ku bwanyu ikindi gihe cyose tuzakomeza dukorane ntabwo ari ubwa mbere cyangwa ntabwo ari ubwa nyuma nako ni ubwa mbere kuri BTN ariko ntabwo ari ubwa nyuma kuri BTN tuzakomeza dukore kugira ngo icyubahiro cy'Imana gikomeze kizamurwe hejuru Imana ibagirire neza kandi ibahereze umugisha mwe mwari mudukurikiye turabakunda kandi tubifuriza ibyiza mwari kumwe nanjye Prince Shumbusho nzakomeza ahashoboka hose aho Imana izamshoboza hose nzahajya kugira ngo ubutumwa bwiza buri mu makorari mubagereho mwebwe mukurikiye iki kiganiro kandi birashoboka ko waba ufite n'icyifuzo nyine kitugezaho nta kibazo turahari ku bwanyu ariko biranashoboka ko umuntu yatera n'inkunga iki kiganiro muri mwe abafite za bizinesi mukazana
ubutumwa bwiza bukagera ku bantu ariko n'ibikorwa byanyu BTN ikabigeza ku bantu si byose gutera inkunga BTN cyangwa se gutera inkunga iki kiganiro bihwanye no gutera inkunga umurimo w'Imana umva ko biba biryoshye Salman bagire neza rero bamwe muri mwebwe muri buze tubafashe no kumenyekanisha ibikorwa byanyu mwakoze kandi dusezerana baradukurikiye bye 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 tuzasubira